ndabasuje mwese mwahisemo gukurikira BTN muri aya masaha uyu ni umwanya makuru hagiye kugaruka ku ngingo z'ingenzi zikurikira abaturage bivurizaga kuri poste de sante ya Murama yo mu karere ka Nyabihu baravuga ko babangamiwe cyane no kuba iyi poste de sante imaze igihe ifunze naho mu karere ka Rubavu umugezi wa Sebeya wakuye bamwe mu baturage mu byabo hanze y'u Rwanda mu gihugu cya Kenya umugabo yarashe umwambi umugore we aramwica bapfuye ibigori naho mu gihugu cya Tanzania abasirikare bakuru bagera kuri batanu bamaze kwicwa n'icyorezo cya COVID-19. Reka mbaye ikaze mu makuru ku buryo burambuye n'amakuru mugiye kugezweho nangira Iliane Iradukunda kuri uyu wa gatatu tariki ya cumi z'ukwezi kwa kabiri uyu mwaka wa 2021 mu murenge wa Nyundo ni mu karere ka Rubavu umugezi wa Sebeya woherejeho umwuzure mu baturage nyuma y'imvura yibasiye intara y'Iburengerazuba aho bamwe mu baturage kuri ubu ngubu bavuye mu byabo ubuyobozi bukaba buvuga ko ngo nta muntu wigeze ahasiga ubuzima ndetse ko ngo hagiye gutangwa ubufasha ku bo uyu mugezi wa Sebeya wakuye mu byabo inkuru irambuye na Semigabo Janvier kuva mu rukerera ko kuri wa gatatu tariki ya cumi gashyanda umwaka 2021 mu bice by'igihugu by'u Rwanda bya Rubavu Nyabihu Rutsiro na Ngororero hibasiwe n'imvura iri ku rugero rudasanzwe aho byagize ingaruka ku baturage bo mu murenge wa Nyundo ho mu karere ka Rubavu mu burengerazuba bw'u Rwanda bamwe mu baturage bakaba bavanywe mu byabo ndetse n'imyaka iri mu mirima niyo yarihunitse mu mazu n'ibindi bikoresho binyuranye bikaba byangirikiyemo ubundi amazi ya Sebeya twayabonye saa kumi n'imwe n'igice yaje abantu bakiryamye ariko ikigaragara ni uko hari ibintu byinshi yangije hari aho yageze mu mazu atwara ibintu ndetse n'imyaka imwe n'imwe yari ihinze nayo yangiritse mu by'ukuri urebye uko ikibazo cyifashe kugeza ubu ngubu umushinga wa Sebeya bari baratangiye kuwukora ariko uburyo bari kubikora ntabwo byatuma amazi atazongera kugaruka mu baturage ikigaragara rero biriya bintu by'imifuka bari gushyiraho ubu ngubu nta burambe biba bifite ubundi ahubwo njyewe uko ntekereza barebera ku mushinga abapadiri bakoze bazanye imashini bagura Sebeya ku buryo aho baguye nta mazi yigeze yongera kuhagaruka ku buryo barebeye ku mushinga w'abapadiri bakoze rero mbona amazi atagaruka mu giturage byagiye hagiye ibyo mu nzu byose ibyo kurya n'amabase n'ikigezi ubuyobozi mwadema twasaba kudufasha mukamana amadorodi ibyo kurya none mukadereza n'ibyo kuryamirwa kubyinshi byabaye by'amazi bibaye ibyondo ubundi turuka iruguru munsi kwa ja mu bakara hitwa mu bakara munsi kwa ja ubundi turuka cyane kugira ngo tugereho n'ubundi batugirire amahirwe bakabaho bakabakora no byadufasha Sebeya kabisa iraturambiye iza buri gihe igihe imvura yaguye ikuzura ikagera mu madirishya ibintu bikagenda ubu sinzi uko tuzabyifatamo mwadukora ubuvugizi tukareba uburyo ki niyo nda yino Sebeya badukorera akantu ikabitogaruka hano mu rugo twe tubona iza gutyo niba umuntu ajyamye ukabona amazi yageze mu nzu ariko imvura iguye niho Sebeya ibasha kugira ngo yuzure mu gihe imvura itaguye Sebeya ndi yuzura iyi nzu yari ituyemo umusaza bita Sipiriyani ari we data w'ukwe mbanyuze rero mbageze mbona huzuye ibintu byarengewe nibwo mbisemo nari ngiye mu kazi mbisemo kugira ute ngo umufashe bakomeza basaba ko leta yakwiga uburyo yagomera umugezi wa Sebeya mu rwego rwo kwirinda imivu itemba mu mirima ndetse no mu miturire y'abaturage mu by'ukuri ubundi icyo badufasha urebye ukuntu abaturage bahora basiragira bitewe n'aya mazi ya Sebeya n'ubundi habaho ikintu cyo kutureberera kugira ngo barebe uburyo noneho abaturage twatura neza kandi tudakangwa n'aya mazi ya Sebeya leta iyo twayisaba ni ukudufasha gukora ibintu byo bita amagabe nubwo n'imifuka ntacyatumarira
Ku murongo wa telefone twavuganye n'umuyobozi nshingwabikorwa w'agateganyo w'umurenge wa Nyundo Leonidas Ntangamabwire atubwira kuri uyu mwuzure watewe n'umugezi wa Sebeya hamwe n'icyubozi biri guteganyiriza abaturage. Okay, ahangaha di mu murenge wa Nyundo mu karere ka Rubavu haraye habwuye imvura nyinshi ariko igwa n'umundi no mu bice bya Ngororero na Rutsiro bituma uyu mugezi wa Sebeya wuzura. Ugera ahangaha muri Nyundo ufite amazi menshi cyane ku buryo mu guhera saa kumi z'ijoro amazi yari yatangiye kuva mu nzira yayo ajya mu baturage. Uko bimeze rero kugeza ubu ngubu turi gukora ibarura ariko mu makuru maze kubona nuko nta nzu yaguye burundu ngo igwe hasi ariko zagiye zijya mw'amazi ku buryo bukomeye. Ubu turi kubarura dukurikije ibigo ibice bitatu turiranye hari inzu yasenyutseho ariko nta uretse ibikoni bimwe byasenyutse nta mazu manini yaguye. Ikindi ni uko turi kubarura amazu nanone yagezwemo amazi cyane ku buryo kuyaturura bize inzu zubakishije rukarakara amatafari agenda ajwega ku buryo n'ubundi inzu zishobora kugwa cyangwa zikaba zitahita ziturwa ako kanya. Nazo turi kuzibarura no kureba izanyuzwemo n'amazi ariko zishobora guturwa zimaze kumuka nazo turi kuzibarura. N'imyaka y'abaturage yangiritse cyane cyane ubu bari bahinze ibigori n'ibishyimbo nayo agronomi agiye kureba hegitari zishobora kuba zangiritse uko zingana turabihuza mu kanya kuko n'ubuyobozi buri kubidusaba. Muri rusange ni uko bimeze ariko amazi yari menshi cyane ku buryo yambutse na kaburimbo agera ava mu murenge wa Nyundo ajya mu murenge wa Rugerero. Ubwo rero turateganya yuko amazu turabona adashobora guturwa abo baturage turareba nitumara gukora ibarura turareba uko twababonera aho baba batuye dutegereje ko aya mazu tumenya ibya yuko uko biragenda. Si ubwa mbere mu itangazamakuru humvikanye ikibazo cy'uyu mugezi wa Sebeya ukunze gusuka mu bice by'ubuhinzi n'imiturire bikangiriza abaturage ibyabo. Gusa Leta y'u Rwanda yashatse igisubizo kandi kikivugutirwa umuti kuko muri Werurwe umwaka w'2019 mu karere ka Rubavu hatangijwe ibikorwa byo kubungabunga umugezi wa Sebeya no gutera amaterasi hirindwa ibyo biza. Ibyo bikorwa byose bikaba bizatwara amafaranga abarwa muri miliyari 22 z'amafaranga y'u Rwanda. Janvier Kamanzi Semigabo, BTN TV, mu karere ka Rubavu, mu burengerazuba bw'u Rwanda. Arakuziye Semigabo Janvier, tuvuye mu ntara y'Iburengerazuba, reka tugaruka no mu mujyi wa Kigali, aho bamwe mu bamotari bakorera hano mu mujyi wa Kigali bashinja urwego rw'igihugu ngenzuramikorere rura kuba bashyigikiye ikigo cy'ubwishingizi cya Radiant kuba cyarazamuye ubwishingizi bw'ibinyabiziga byabo ho kabiri n'ibice bitanu. Ni kibazo asiyansi yarure cyane birenze uko twayiguraga. Mbere mwayiguraga ngahe kuri ubu muri kuyigura ngahe? Nayo yaguraga 82 ngo agiye. None ngo ni 150. Hari abavuga yuko ngo mutemerewe kuba mwafata ubundi bwishingizi. Byaba ari byo murasaba ikintu muri iki gihe gukora. Byaba ari byo kubera yuko ngo Radiant ntikorana na autorisation. Kugira ngo babone uko baguha autorisation nyine. Izina sirase ntabwo barabijyamo nyine ngo babikorane nyine twasabye ko bagabanya nyine uko byari bimeze bagakuraho make. Ntabwo tubizi rero natwe tubibona nyine tubyakira gutyo nta kintu twabikora kubera ko Leta natwe turahagera tugasanga nyine ibiciro byahindutse bikatubera ugasanga natwe biba duteza ikibazo kuko turabona ko korona nayo ikibazo cy'amafaranga nacyo ntabwo ari kuboneka yazamutse kandi na korona amafaranga ntabwo ari kuboneka ngo tubone ko twishyura asiranse nayo ni ibibazo. Ntabwo badusobanurira bya nyabyo kuko nawe iyo ugiye bamwe usanga ntabwo bari kuduha amakuru ya nyayo ntabwo bari kudusobanurira neza. Bitewe n'ibihe turimo wenda twumva twasabaga nimba byashoboka asiranse ikaguma nk'uko byari bisanzwe wenda bikazazamuka nyuma iki cyorezo gisa nk'aho kigabanutse akazi kagarutsemo neza. Nuko tubyumva. Ikinambiziho rero ikigaragara cyo asiranse yazamutse cyane ya moto
ubundi asiranse moto yabaga itarengeje imyaka 5 yabaga iri ku 60,000 bya asiranse none iri hejuru y'imyaka 5 ikaba iri hejuru y'umbi 60,000 ariko itagera ku 100 ntago nibuka ko imoto yanjye nago irarenze imyaka 5 none ubu ngubu moto iri munsi y'umbi iri munsi y'imyaka 5 yuburambe irimo ikora nyine guhera kuri moto sose kugeza kuri moto yenda nko ku myaka 4 n'amezi gusubiza hazi ubu ngubu irimo iragura 120,000 none moto iri hejuru y'imyaka 5 iri kugura ngo 165,000 urumva rero ni ikibazo gikomeye cyane bababwira yuko impamvu yatumiye gucya bakazamura ibyo biciro none muri bihe bya covid-19 rero rwose nta kintu mbize nta kintu mbize rwose hanyuma ibi mwabyakiriye mute murumva ari iki leta ikwiye gukora cyangwa akubwira urumva ntabwo byoroshye nyine leta yatuvuganira kuko moto ikigaragara cyo asiranse irarusha agaciro moto ikorera asiranse ni ndende ni nyinshi cyane kuruta agaciro ka moto ibi rero biraza kugira izihe ngaruka ku bamotari cyane bashobora kuba ubushobozi bwo kugura asiranse icyo ni icya mbere buzabura usange harimo abantu benshi cyane bashobora kuzatwara moto zitagira amasiranse natwara moto itagira asiranse usanga inzego z'umutekano ziramufashe bimugizeho ingaruka mbi yuko moto ye bashobora no kwifunga burundu bitewe n'iki asiranse ikiri ku bushobozi bwa moto nyine asiranse yarishyurwaga ariko mu gihe igeze ku bushobozi burenze moto urumva nawe ni ikibazo nyine sawa murakoze cyane reka tubafashe kubabariza urakoze cyane mu yandi makuru twabateguriye reka twerekeze mu ntara y'iburengerazuba mu karere ka Nyabihu aho abaturage bivurizaga kuri poste de sante ya Murama ikurira mu kagari ka Rurembo murenge wa Rugeraho mu karere ka Nyabihu bavuga ko babangamiwe cyane no kuba ngo iyi poste de sante kubu ifunze ikaba itagikora ubuyobozi bw'akarere ka Nyabihu bikaba buvuga ko ngo ibi byatewe n'ubuke bw'abakozi bo mu nzego z'ubuzima gusanga ku bufatanye na Minisiteri y'ubuzima akaba bagiye kureba uko iki kibazo cyakemuka Gaston Irembere aba baturage baravuga ko bari bageze amahirwe yo kwegerezwa serivisi z'ubuzima maze hubakwa poste de sante muri centre y'ubucuruzi ya Kadahenda iherereye mu kagari ka Rurembo mu murenge wa Rugera wa karere ka Nyabihu iyi poste de sante ya Muramanga ikaba yarubatswe ku nkunga y'amafaranga y'ubudehe bahawe na Perezida wa Repubulika mu mwaka wa 2017 kuba aba baturage bari begerejwe poste de sante ngo bari bamaze kumenyera kwivuriza hafi bityo bikagabanya imvune bahuraga nazo ndetse n'ingendo ndende bakoraga bajya kwivuriza ku kigo nderabuzima cya Nyakiriba iyi poste de sante ishamikiyeho kuba rero iyi poste de sante maze igihe yarafunze imiryango idakora ngo bikaba byarababangamiye cyane dore ko ngo hivurizaga abaturage batari bake poste de sante yarakoraga nyuma yaho irahagarara ihagaze harimo abaganga bakoragamo yize gihe baragenda tubona guco tubona ko no kwifata gucukura bintu twagomba kubikora ingaruka tuhagira ni nko kwisaha umwana yagiye ikibazo ugahita uzuka muvuza bitakuguye none ubu ni kwisaha niba umwana rwaye ubu ni ugusaba ko ugena inyakiriba ukavayo n'injoro kandi wagombye kumuvuriza hano hafi ugatakare bari batuzaniye poste de sante none ntigikora turabangamiwe cyane kuko bigihari twarivuzaga byihuse ariko kubera nta n'umuhanda dufite ugeze ku bitaro dukeneye tugerayo bitugoye cyane umuntu akaba yanaducika hejuru yuko tutabona ubutabazi vuba aba baturage baravuga ko kuba bari begerejwe poste de sante ariko ikomeza igihe kirekire yarafunze idakora ngo byabagizeho ingaruka zikomeye aho bahera basaba ko yakongera gukora nka mbere kugira ngo bibafashe kwivuza mu buryo bworoshye twifashe nabi umuntu afashwe nijoro ubwo ni ukumutwara mu Nyakiriba nijoro nta handi wamujyana nta ni mu Nyakiriba n'abanyeshuri ni ukugenda babahetse ku maboko cyangwa bakaba babonye nk'ingobyi nta handi babajyana ariko hariya aho twarahageraga bakakuvura nta n'ikibazo kindi gihari twifuza ko ibitaro bya abaganga bakongera bakagaruka bakavura nyine bitubera ikibazo kubera ko urabona ni kure cyane kandi nta n'umuhanda ugeze ngo twafata n'akamoto bikaba ngombwa ko bamuheka mu maboko ni ikibazo cyihutirwa kuko twagitakajeho n'imbaraga nyinshi rega tucyubaka niyo mpamvu twifuza ko byagaruka we ni ikibazo rwose ntitukwimuvugize kubera ko ubudehe nyakuba yabuduhaye ngo budufashe ariko ubu ntacyo butumariye icyifuzo twagira ni uko abaganga bahakoraga babagarura bakahakura buri munsi kuri iki kibazo umuyobozi wungirije w'akarere ka Nyabihu ushinzwe imibereho myiza y'abaturage bwana Simpenzwe Pascal tuvugana nawe ku murongo wa telefone yavuze ko gufunga kuri poste de sante byatewe n'umubare muke w'abakozi bo ku kigo nderabuzima cya Nyakiriba iyi poste de sante ishamikiyeho bituma habura abakozi baza kuhakorera
cyakora ngo mu gihe bategereje ikibazo cy'abakozi bakicyakemurwa ku bufatanye na Minisiteri y'Ubuzima ngo hagiye kuba hashyizweho gahunda k'ikigo nderabuzima cya Nyakiriba iyi poste de sante ishamikiyeho kigiye kujya cyohereza umukozi kabiri mu cyumweru ni ukuvuga kuwa kabiri no kuwa kane kugira ngo aze gukorera kuri iyi poste de sante buriya dufite ikibazo cy'abaforomo bake cyane noneho na rekiritema isa naho muri iyi minsi ari ikibazo hari resitagishoni cya minisante dutegereje ariko uretse n'ibyo hakabanzamo n'ikibazo cya covid ariko ikibazo nagikurikiranye ubundi bahaye gahunda y'uko ku wa kabiri no ku wa kane santire de sante ya Nyakiriba igomba koherezayo umuntu n'umuforomo akakira abaturage ahubwo ubwo wenda igisigaye ni ukuyaforoma abaturage akamenyera kalandiriye kumenya ko wa kabiri no ku wa kane waba agize ikibazo gitunguranye atari muri iyo minsi yaza kuri santire de sante ya Nyakiriba hari gahunda se biteganyijwe ko iri poste de sante ubundi yawe yakoraga rigiriruma buri munsi umuforomo ahahora wenda hari gahunda yaba iteganyijwe ku buryo wenda byazakunda nk'uko byari bisanzwe gahunda ishoboka ni uko twabona abaforomo benshi ndetse na centre de sante ifite poste de sante nyinshi ikaba yakongererwa abaforomo nibyo twasabye kandi bizakunda icyo dutegereje ariko hagataho niyo ofise twashatse ishoboka kugira ngo abaturage babone serivisi ubwo icyo numva twakora ni ugira ngo tuyaforome abaturage bamenye yuko ku wa kane no ku wa kabiri ari wo munsi bashobora kuhasanga umuforomo uwagira ikibazo atari muri iyo minsi nyine ni ukujya kuri centre de sante nta kundi hari amakuru avuga ko mu bihe byashize hari rwiyemezamirimo wari wahawe gucunga iyi poste de sante ariko nyuma ngo aza kwigendera amakuru twahawe n'ubuyobozi bw'akarere ka Nyabihu ni uko uyu rwiyemezamirimo yaje kwamburwa iyi poste de sante kubera ko ngo baje kumenya amakuru ko yayicungaga mu buryo bunyuranyije n'amategeko bituma yamburwa iyi rero akaba ariyo ntandaro y'uko abaturage bahivurizaga bavuga ko abaganga bahakoreraga bigendeye mu buryo batazi bituma babura aho bivuriza kandi bari bamaze kuhamenyera gusa bakaba basaba ko iyi poste de sante yakongera gukora uko bikwiye kugira ngo ikomeze kubaha serivisi z'ubuvuzi bw'ibanze bakenera umunsi ku wundi Gaston Nirembere BTN TV mu karere ka Nyabihu Inkubi y'umuyaga ni ikiza cyangiza byinshi harimo no gutwara ibisenge by'inzu. Minemi irakangurira abantu gukoresha fil galvanize cyangwa imigozi yabugenewe mu kuzirika ibisenge, bakazirika neza sharopante zigakomera, bagafatanya neza ibiti bya mwikorezi n'ibyo basakariraho amabati bita traverse na rampa. Genuine Reflexology Center. Uwamenye iki kigo nzahura buzima ntazahazwa n'indwara z'imitsi cyangwa iz'ingingo kuko aba bahanga bazihangamura bifashishije reflexology bwa buryo bwihariye bukangura imyakura yaba ari n'umwana wavukanye ubumuga baramufasha mu gihe gituma umubiri ugasubira mu buryo ubu buhanga Genuine Reflexology Center yifuje ko tubusangira ngo twikorere reflexology ubwacu cyangwa tuyikorere abandi ubu dufite Reflexotherapy TV kuri YouTube twigiraho amasomo ya reflexology ku buntu naho ubumenyingiro bushingiye ku bushakashatsi bwakozwe n'aba bahanga tukabuvoma ku rubuga wa3@nextreflex.com ku mafaranga ibihumbi 10 gusa inzira unyuramo wishyura nayo urayisanga kuri uru rubuga sobanuza kuri 0788 40 964 bitihise ugere kuri Genuine Reflexology Center ku Kimironko aharebana na rega ishami rya Remera Turashize Papa Sam. Mama Sam, nukuri nawe urubanza rwa gutsinda. Siwe watekesheje iki kirungo cya sante. Nukuri rwose mujye mwihanganira abantu. Ikirungo asante. Wowe ugiye guteka inyama, ibishyimbo, imboga, ipilawu n'ibindi biryo byose ugiye guteka, ni habura mu kirungo asante. Kuko uburyohe bwo ni Abifuza kukigura muragisanga mu butika atandukanye. Ikirungo asante ni Waruzi ko watumiza smartphone ya gahebuzo muri Tecno Yes Phone tukayikugeza hiwawe. Hamagara 0788 21 13 25 utumize yawe tuyikugeze mu kanya nk'ako guhumbya. Ndavuga come on 16.
Kina Camon 16S na Camon 16 Premier ikesha amafoto ku bwa megapixel 64 ifata amavideo mu buryo bugezweho bwa slow motion ikagira ububiko bw'amajiga 128 yose RAM y'amajiga 8 na Android ya 10 tunagufite izindi nka Camon 15 na Camon 15 Premier Sparks 5 na Sparks 5 Pro kuva 4 ibiko umuriro iminsi na yose n'izindi nyinshi tugushyirira amatvris na application zose hifashishijwe imashini yabugenewe tukanaguha garanti y'amezi 13 uguze wese tumuha internet y'ubuntu n'izindi mpano zitandukanye wanadusanga mu mujyi rwagati hafi ya City Plaza ahamanitse igitelefone cya Rutura cyanditseho Yes Phone na Nyabugogo mu mashyirahamwe hafi ya MTN Center na Airtel Center. Twerekeje makuru yiriwe havugwa hanze y'Rwanda ariko turi mu gihugu cya Tanzania aho kugeza kuri ubu mu gihe cy'ibyumweru bibiri gusa abasirikare batanu bakuru bafite ipeti rya Brigadier General muri Tanzania bamaze guhitanwa n'icyorezo cya COVID-19 ni mu gihe igihugu cya Tanzania cyakomeje kwinangira kivuga ko iki cyorezo ngo kitakirangwa muri iki gihugu cya Tanzania. Muri Kamena aho umwaka ushize 2020 President John Paul Magufuli yavuze ko iki gihugu cya Tanzania nta COVID-19 irangwamo ndetse asaba abashinzwe ubuzima gukomeza gushakisha abakekwaho kwandura iki cyorezo. Ikinyamakuru Sauti Kubwa cyo muri Tanzania cyatangaje ko mu minsi 13 ishize igisirikare cya Tanzania cyapfushije abasirikare bakuru bacyo nyuma yo kugaragaza ibimenyetso bya COVID-19. Ubuyobozi bukaba bwaravuze ko ngo bazize indwara z'ubuhumekero n'umusonga. Abapfuye barimo Lieutenant Brigadier General Emmanuel Muganga wapfuye ku itariki ya 22 Mutarama uyu mwaka aguye mu bitaro bya Mirambo ndetse na Brigadier General Marte Dikubuka Mwankanye wapfuye ku itariki ya 29 Mutarama aguye mu bitaro bikuru bya gisirikare bya Rugaro ndetse na Brigadier General Matata Juma wapfuye ku itariki ya 30 Mutarama. Harimo kandi na Brigadier General Abdara Mwejudi wapfuye ku itariki ya 2 Gashyantare aguye mu bitaro bya gisirikare bya Rugaro na Brigadier General Ezra Wilson Ndigwango wahoze hari umugaba mukuru w'ingabo za Tanzania we akaba yarapfuye ku itariki ya 3 Gashyantare. Iki kinyamakuru kivuga ko hari n'abandi basirikare bose bari mu kiruhuko cy'izabukuru bagiye bicwa na COVID-19 nk'uko amakuru cyahawe n'abo mu miryango yabo abivuga. Muri Tanzania kugeza kuri ubu birabujijwe kuvuga ko umuntu yishwe na COVID-19 ndetse ku mpamvu za politike ubuyobozi bwagiye bushyira hanze amatangazo yamagana umuntu wese wivugwa ko yapfuye azize COVID-19. Tanzania ni kimwe mu bihugu bike ku isi byakomeje guhisha amakuru hajyanye na COVID-19 ndetse Perezida Magufuli yageze ubwo havuga ko iki cyorezo nubwo cyageze muri icyo gihugu ariko kubera amasengesho ngo cyatsinzwe burundu. Mu gihe mu gihugu cya Tanzania bakomeje kugaragaza guhisha amakuru hajyanye n'icyorezo cya COVID-19 aho muri iki gihugu baherutse gutangaza aya makuru mbere icyorezo cya COVID-19 kikigera ku mugabane wa Afurika. Kuri ubu ngubu abantu bamaze kwicwa n'icyorezo cya COVID-19 ku isi muri rusange bamaze kugera kuri 107,585,308 muri aba ngaba abagera kuri 2,356,576 bamaze kwicwa na COVID-19. Muri rusange habo COVID-19 bamaze kuyikira ku isi bamaze kugera kuri 77,543,043 muri rusange. Leta Zunze Ubumwe za Amerika yacyari ku mwanya wa mbere kugira abantu benshi bamaze kwandura icyorezo cya COVID-19. Ubuhinde ku mwanya wa kabiri, Brezil ku mwanya wa gatatu, Urusiya ku mwanya wa kane, Ubwongereza ku mwanya wa gatanu, Ubufaransa ku mwanya wa gatandatu, Espanye ku mwanya wa karindwi, Ubutaliyani ku mwanya wa munani, Turukiya ku mwanya wa cyenda, Ubudage bukaza ku mwanya wa cumi. Twerekeje mu gihugu cya Kenya, umugabo yarashe umwambu umugore we haramwica bapfuye ibigori aho mu gihugu cya Kenya. Umugabo ho mu mudugudu wa Kaptimom mu mujyi wa Ebugon mu ntara ya Nakuru mu gihugu cya Kenya
yarashe umwambo umugore we aramwica bapfuye imifuka y'ibigori nkuko byatangajwe n'urwego rushinzwe ubugenzacyaha muri iki gihugu cya Kenya. Uyu mugabo witwa Wilson Koche yashakaga kugurisha ibigori ariko umugore we n'umuhungu we bo batabishaka. Uyu yafashwe umuhoro yirukankana umuhungu we witwa Collins ariko habasha kumucika atamukomerekeje. Abonye umuhungu we ngo amusize yasubiye mu rugo ku mugore we w'imyaka 43 amurasa umwambi akoresheje umuheto ahita amwica nkuko iyi nkuru yagiye ibitangaza ku kinyamakuru The Standard cyo mu gihugu cya Kenya. Umugabo yaje gutabwa muri yombi na polisi aho biteganyijwe ko agomba kugezwa mu rukiko vuba. Ibi byaje mu gihe undi mugabo witwa Stefan Ngira waciye ibiganza umugore we mu mwaka 2016 yakatiwe imyaka 30 y'igifungo n'urukiko rwa Machakos. Uyu mugore we Jacqueline Mwende Munyoki yashimye icyemezo cy'urukiko havuga ko ubutabera bwakoze akazi kabwo mu maherezo kugeza kuri ubu ngubu. Ibyo bikaba byarabaye mu mwaka 2016 uyu mugabo wishe umugore we amujijije ibigori we bikaba byarabaye ku munsi w'ejo ku itariki ya 9 Gashyantare. Mu yandi makuru yiriwe avugwa hanze y'u Rwanda, mu gihugu cya Sudani imyigaragambyo yakajije umurego mu bice byinshi bya Sudani kubera ubuzima buhenze mu gihe Leta Zunze Ubumwe za Amerika zavuga ko zishyigikiye ingufu za guverinoma nshya mu kuzamura ubukungu. Guverinoma nshya y'iki gihugu irimo n'abahoze ari abayobozi b'inyeshyamba yashinzwe gukemura ikibazo cy'ubukungu cyatewe n'ibihano Leta Zunze Ubumwe za Amerika zafatiye iki gihugu mu myaka 40 ishize. Imicungire mibi n'intambara hagati y'abaturage yatewe na Perezida Omar al-Bashir wakuwe ku butegetsi nawe azira guhenda ku mugati. Iyi guverinoma kandi yugarijwe n'ikibazo cyo guta agaciro gukabije kw'ifaranga ndetse n'isoko ritemewe rigenda rirushaho gutezwa imbere. Kuri uyu wa kabiri ni ukuvuga kuri uyu ku itariki 10 Gashyantare, uyu munsi abigaragambya muri Nyara mu majyepfo ya Leta ya Darfur y'amajyepfo bateye amabuye abapolisi ndetse batwika amaduka menshi mu isoko rikuru nk'uko ibinyamakuru bitandukanye byagiye bibitangaza. Iki gihugu cya Sudani kimaze igihe mu nzibacyuho itoroshye kuva muri Mata mu mwaka 2019 aho Perezida Bashir akurwa ku butegetsi. Muri icyo gihe aho yakuye ku butegetsi nyuma y'imyigaragambyo ikaze mu gihugu cyose yamaganagaho ubutegetsi bwe nayo yatewe n'ibibazo by'ubukungu birimo no kuzamura bikabije igiciro cy'umugati. Ku wa mbere Minisitiri w'Intebe Abdallah Hamdok yashyizeho guverinoma nshya z'inzibacyuho irimo wahoze ari umuyobozi w'inyeshyamba ndetse hakaba umuhanga mu by'ubukungu. Kugeza kuri ubu ngubu muri iki gihugu bakaba bakomeje ibijyanye n'imyigaragambyo. Aha nudusurije makuru twari twabateguriye gusa reka mbibutsezwe mu ngingo z'ingenzi y'amakuru yacu yagarutseho. Twabwiye ko abaturage bivurizaga kuri poste de sante ya Murama yo mu karere ka Nyabihu bavuga ko babangamiwe cyane no kuba iyi poste de sante imaze igihe idakora ngo ifunze. Naho mu karere ka Rubavu umugezi wa Sebeya wakuye bamwe mu baturage mu byabo nyuma y'imvura yaguye mu ntara y'Iburengerazuba. Hanze Rwanda twabwiye ko mu gihugu cya Kenya umugabo yarashe umwambi umugore we aramwica bapfuye ibigori. Naho mu gihugu cya Tanzania abasirikare bakuru 5 bamaze kwicwa n'icyorezo cya COVID-19 mu gihe ubutegetsi bw'igihugu buvuga ko ngo iki cyorezo cya COVID-19 kitakirangwa mu gihugu cya Tanzania. Reka mbashimire mwese twabanye muri aya makuru mbararikira kuza gukurikira amakuru yacu arambuye ku isaha ya 3 z'umugoroba. Inari Liliane Iradukunda nshimira natwishimire Hirenesi bari bamfashe ku buhanga bw'ibyuma. Mukomeze mugire ibihe byiza, munogerwa na gahunda BTN TV yabateguriye.